Impanuro tubahaye tubaye impanuro dushingiye ku ndangagaciro remezo z'umuco nyarwanda arizo gukunda igihugu. Gukunda igihugu rero mu gukunda igihugu ni ukugihesha ishema bakagenda bagatsinda. Noneho ibendera ry'u Rwanda n'igihugu n'izina ryacu bikagaragara. Ikindi ni ubumwe. Kubera ko iyo indangagaciro remezo y'umuco nyarwanda ubumwe bivuze mu gihe bazaba bakina nk'itsinda bagomba kugira ubumwe bakagira umuhate kugira ngo babashe gutsinda. Iyi indangagaciro remezo y'umuco nyarwanda twanashingiyeho tubaha impanuro ni ubupfura. Ubupfura bivuze yuko iyo umukinnyi arimo akina agomba kubaha amategeko y'umukino, agomba kugira discipline, agomba kumva ibyo bamubwira agatega amatwi kugira ngo abashe kugera ku ntego yabashe kwiga. Rero twabahaye impanuro kugira ngo bazaze bazanye imidari kandi baheshe ishema igihugu cyacu. Kuva hasi aho abana bakiniraga imikino hasi mvuga ni ukuva ku mashuri kuzamuka twagiye dukurikirana uburyo bano bana bagiye bakina bitwara kandi bitwaye neza rwose kugeza igihe aya makipe tugiye gusohokana azahagararira igihugu hanze ariyo makipe yakinnye ku rwego rw'igihugu akaba ya mbere kurusha ayandi kandi na nyuma yuko batsinda ntabwo twabahaye umwanya munini wo kuruhuka cyane twarabakurikiranye twabakoreye kampu tubana nabo turabakurikirana tubashakira abatoza. Hari abatoza bari basanganywe babigishaga babatozaga ariko tuza no gushyiraho abatoza noneho babantu twita senior coaches. Aba batoza babana nabo muri iyi minsi yose kandi n'ubu ngubu abo batoza baba ari abangabo ba senior coaches navuze ndetse n'ababatoza ku mashuri nabo tugiye kujyana nabo mu rwego rwo kugira ngo bakomeze babatunganye babatoze neza kandi nkeka yuko tuzabona umusaruro wose uko twabonye byiza. Amazina yanjye nitwa Kamere Rebecca nkaba niga mu kigo cya Gahene kiri Kayonza nkaba nkina netball tukaba tugiye gukina muri Feasa igiye kubera muri Uganda. Nk'abakinnyi rero intego tujyanye ni intsinzi ni uguhatana nyine kugera tuzanye igikombe nyine tugatahukana intsinzi mu gihugu cyacu. Thank you.